Gice cyatambutse mu nkuru Warahemutse, twasize Evan yararimo abwira papa we na step mom wiwe ko abahaye iminsi itarenze 3 yo kuba bavuye mu mitungo ya mama we Lena. Twasize Maya ari kumuseka. Ese byahereye hehe? Inkuru yacu reka n'ubundi tuyihere kuri aba ngaba bombi batatu. Maya araseka cyane yitegereza Evan. Evan aramubwira ati: "Maya, uku kuntu uri guseka biri kundya mu matwi pe, useka nabi pe, wari ubizi?" Ariko mbere y'uko wenda njya ku kibazo cy'imitungo, ndashaka kwibariza Ali. Niko se mubyeyi gito we, hano mfite ifoto ya mama wanjye. Aherako akora mu mufuka agakuramo wallet irimo agafoto ka mama wiwe, akereka Ali, ndetse haba harimo udufoto twari tugera kuri dutatu. Evan aherako abaza Ali, akavuga ati: "Ariko Ali, mfite ikibazo cy'amatsiko nshaka kukubaza. Reka duhere nabura ku bwiza. Ali, mama wanjye yarakubiye, mama wanjye yari mwiza pe. Reka duhere ku maso ye, uri kubireba hano, reba nabura uburyo yarebaga. Kabiri, reba uburyo yasaga mu maso, ni Miss, ni mwiza pe. Ibaze iyo aza kuba yarabayeho nko kuri iki gihe cyanjye, maze ntaba ari mama wanjye, menya nari kumutereta tu. Ariko umenya nawe warakuruwe n'ubwiza bwa mama wanjye ukimubona bwa mbere, kuko nta kuntu wambwira ngo wari ufite girlfriend hanyuma urarenga uratereta. Ubwiza bwa mama bwarashayiningaga, bwaragukuruye. Ikindi, mama wanjye urabona ko hano nubwo ari kumwenyura, kubera ko ubibona ko aseka neza. Uvaneho rwose uyu mugore wawe, uzi ko aseka umuntu akumva neza neza yapfuka amaso." Ubundi wagendeye ku ki? Uyu mugore rwose ntaruta mama, ntazigera anamuruta nubwo mama atakiriho. Uyu mugore agiye kumushaka ubizi ko aseka nabi, wari ubizi ko ari mubi, nta bwiza pe. Niyo mpamvu wahuye na mama neza neza ukava mu byawe. Ariko nawe ujya wicara ukicuza, si ujya wifuza ko Lina yakabaye akiriho? Ariko byose ni amakosa yawe, ni wowe wamwishe, ni wowe wamwambuye ubuzima. Ali, sinzigera nkubabarira mu buzima, ariko nagira ngo nkumenyeshe. Mbere yo kukumenyesha, reka mbanze nkubaze: iyo urebye uyu mugore wawe ugakurura n'ubwiza mama yari afite, ubona hari aho bahuriye? Turetse amarangamutima, wowe uruhitamo wahitamo undi?" Maya ati: "Ntugerageze kunyubahuka, ntugerageze kumenyera. Evan, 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 ndakwiyamye, ntugerageze kumenyera." Evan araseka akavuga ati: "Maya, Evan wari uzi ntabwo ari wowe uyu munsi. Mbere nabaga mfite ubwoba, ngufitiye igihunga, numva ndi kugutinya, numva ndi kwibaza ibintu byinshi, nkubaha nka mama wanjye, ariko icyo cyubahiro ntacyo gifite, ntabwo ukiri mama wanjye." Kumva ntawe ukiriwe imbere yanjye, wowe ari we ntabwo ukiriwe. Watakaje icyubahiro cyanjye umunsi namenye ko njye nawe ntacyo dupfana. Watakaje icyubahiro imbere yanjye umunsi namenye ko utari mama umbyara. Ese ubundi Maya, ni iki nagukoreye? Basi iyo uza kuba warankunze, ukampa urukundo nk'urw'umubyeyi, ukankunda nk'uko wakundaga Tani, honestly nta nubwo nari kwirwa rwose nita kuri mama wanjye. Nari kuvuga n'ubundi mama wanjye yaragiye, ariko Imana inyihera mama wa kabiri. Ariko uburyo uri ikigwari n'uburyo nyine Mana, ariko ubundi ninde wababeshye ko ba mukase babana aho bava bakagera bagomba kurangwa n'ubugome n'ubugwari? Ese wari uzi ko umwana utabyaye ashaka kukubera umugisha? Ese wari uzi ko umwana utabyaye yakubera umwana muzima kurusha uwo wabyaye, akaguteturura akakubera umwana wahaba kurusha abo wabyaye? Maya, warambabaje, mbabazwa n'uburyo nagukundaga, mbabazwa n'uburyo nigengeseraga umunsi ku wundi, isaha ku yindi, isegonda ku rindi, ndwana no kugira ngo nabura unkunde. Nahoraga nibaza, mama wanjye afite ibihe bikomere bituma nyanga? Ese yaba yarantwise mu buryo adashaka? Ese yaba yarabanye na data atamukunda? Ahari wenda Tani akaba ari we yabyaye atangiye kumukunda, njye yajya ndeba kumva aranyanga. Rimwe na rimwe najyaga nibaza nkavuga n'ahari arashaka kuba atari we data, wenda akaba wenda hari umuntu wagufashe ku ngufu akaguhemukira akagutera nk'inda yanjye, akaba aribyo byaguteraga kwitwara kuriya. Nahoraga numva ngufitiye impuhwe, kuko ibikorwa byawe byagaragazaga yuko ufite trauma pe, kuko urwango wangaragarizaga rwari rufite ikindi kintu kiruhishe inyuma, kirwihishe inyuma. Kandi koko naje gusanga urwango rwawe atari njye jyenyine urufite. Ibaza umuntu wanga akanga baramukazi, akanga sebukwe na nyirabukwe, baramu bawe na baramukazi nta n'umwe muhuza. Wa mugore we, kwanza Maya we, uko mwise umugore njya numva ngo ntabwo byemewe, uretse ko Imana izandinde umugore umeze nkawe. Uri ikibi pe, mu buryo umuntu atanatekereza. Ariko waranyanze wa mugore we, warantoteje wa mubyeyi we. Ese basi iyo wabaga uri kumbabaza kuriya wabaga wiyumva gute? Maya yera akaseka akavuga, turashaka kumenya uburyo niyumvaga. Nabaga numva nishimye, nabaga numva nafata iyi nzu nkayigutereka ku mutwe ukayikorera, keretse uwampa gusubiza ibihe inyuma. Numvaga nanakwica ukavaho, ariko nanone avuga ngo ndamutse nkwishe ntabwo nazakomeza kwinezeza. Numvaga kukubona ubabaye, kukubona urira aribyo bimpereza imbaraga n'umurava, nkumva ndishimye pe, nkumva ndanezerewe. Niyo mpamvu ntigeze nkwica, ariko nakoze ikosa. Nari kuba narakwishe ukiri muto ugakurikira nyoko. Eva araseka avuga ati kumbe ntago wanyishe rero nyine urasebye, sibyo se Maya we? Yo ibaze disco we disappointings. Umubyeyi nkawe wagiye ku gise ugatwituza uko gutwita bimera no kubyara uko bimera, ugatinyuka ukavuga ngo wari kuba waranyishe. Ariko ubundi njya nibaza, ubundi wowe wigeze ujya ku gise? Kigeze kikurya? Aha. Umenya ahari. Anyway, ndashaka ko musohoka hariya hantu, nanjye mfite iyanjye mishinga nshaka gushyiramo, kandi niyo naba nayifite nonaha. Musohoke mu bya mama, nangwa se mujye mumpereza amafaranga muhakodesha, murahapangisha, nangwa mbakuremo nshaka abandi bahakorera. Mayata, ariko wasaze? Ninde wakubeshye se ko uriya mutungo ari uwa nyoko? Ibyo bintu byanditse Ivana, atari ko buriya ubona ndi igicucu? Wabonye narabwiye Sengana nkamubwira nti nta kibazo, noneho nyine fata ibi bintu byose ubimuhereza bijyane, nta kibazo, bimuhereza bijyane, ibintu nibishakwa tuzashaka n'ibindi. Urangije uriyemera, wishyira hejuru. Wumva rwose ko ibintu birenze. Mbahaye iminsi 3 yonyine yo kuba mwavuyemo. Nyuma yaraseka, byaba byaragushutse. Niyo n'ijoro ryamanuka mfite ngewe ibyangombwa usohora nde? Ubwo njye nawe tuzahangana, tuzaburana. Eva ko yigendera, arasigara aganira n'umugore we, akavuga ati ariko se ubundi ni ngombwa ko duhangana n'umwana? Maya, dushatse kuvuga iki? Harati nyine dufite ibindi bikorwa hariya, niba hashaka hamurekere ni aha nyina. Maya, atari kure umusazi, hariya hantu hatwinjiriza amafaranga menshi. Yego dufite n'ibindi bikorwa, ariko hariya hantu niho hantu hatwinjiriza isene nyinshi. None tuhafate tuhahereze Evan. Umva, ushaka ahandi umuhereza, ariko hariya ntaho twamuhereza. Hara turamuhereza ahandi kubera iki? Kandi hariya ariho ha mama we, hariya niho hiwe. Undi ibyo ntabwo mbyitayeho, ntabwo mbirebaho rwose. Ese ubundi arakora iki? Ariya ni amashagaga, yasaze gusa, arumva neza neza rero yakuze, arumva ari igitangaza. Sharaje ahangane nanjye. Arata ariko se wa mugore we, igihe wagahanganiye, igihe wagasariye, ntabwo unyurwa? Ibintu byose nabirebaga nkicecekera, ugasara agaceceka. Ngaho sinyivugana no mu rugo kubera wowe wa mugore we. Maya, urashaka ngo nzasare? Uragira ngo nziruke? Naremeye mba inganzwa y'urugo, ndemera mba ikigwari imbere y'abana banjye, ndi ikigwari, ndi umubyeyi gito. Narakuretse untotereza umwana, nigira ikigoryi nk'aho ntabireba, kugira ngo amahoro ahinde muri uru rugo. Uzi uburibwe nagiye nyuramo kubera umwana wanjye? Buriya wababazaga Evan, nkihangana ngaceceka ngo nakoma rutende, nkavugana uyu mugore araza kuvuga ngo nyine ngo ni ibya ba mukase, bya bindi by'abagabo batizera abagore, ngo ndi kubifata nk'aho anotereza umwana. Byose wakoreraga umwana wanjye narabirebaga. Inshuro yagiye agerageza kwiyahura kubera ubugome bwawe, buriya byarandyaga. Inshuro yagiye kwa muganga, reba ubwo yemeye akavuga ngo ntacyo wamutwaye, bagushyizemo ipingu. Umwana wanjye neza neza angana nyina. Buriya ndibuka uburyo Dina yari imfura, natekereza ubugome n'ubugwari nagize ngahemukira urukundo rw'ubuzima. Maya, nkumva nanze ubuzima. Ese uragira ngo nziyahure? Nziyahure kubera wowe? Ibintu byose wabimazeho, abantu bose wabamazeho, nta kintu n'iki na kimwe nsigaranye. Simvugana na data, simvugana na mama. Mushiki wanjye twumvikanaga ari we Lydia, reba uko wamugize, ari mu bitaro. Buriya rero uzi ngo buriya ibyo bambwiye simbizi. Narakwihoreye wa mugore we, kuko ntacyo mfite nakora. Mvuge se nanjye ungire nk'uko nabo wabagize? Buriya byose wakoraga narabirebaga nkakwihorera. Washatse kungira injiji n'ikigoryi, ariko Imana irandengera. Ndangije nigira ikigoryi n'injiji, nigira umusazi, nigira nk'aho ntabireba ngo amahoro ahinde muri uru rugo, ariko ntabwo unyurwa wa mugore we. Nakifuje gusubiza ibihe inyuma. Iyaba ibihe byasubiraga inyuma, Maya, ntabwo naguhitamo. Ndicuza kuba naragusimbuje Rina nkamukurutisha, mbese ukamuruta imbere yanjye. Ibyo byonyine byakabaye bituma unyubaha. Nari nzi ko wenda ubwo Rina agiye, ugiye gutuza ukubaka urugo, ukankundira abana, ariko aho gutuza wirwaga mu bapfumu, ukirwa unotereza umwana, wirwa uhangana na mama, ugahangana na papa, ugahangana na bashiki banjye na barumuna banjye. Koko Maya, uragira ngo nkore iki koko? Waretse kumbonaboneshereza abana. Abana banjye umaze kubacamo ibice bibiri. Ubu Taniya ntavugana na musaza we. Ese ibi nibyo ushaka? Ese ibi nibyo uhisemo? Wa mugore we, kuki uri ikibi? Kuki wikunda? Ukomeje gutuma nanjye ubwanjye nibaza kuki naguhisemo. Nibyo koko umuntu abaye areba ibizaba ahazaza, hari ibintu n'abantu atakemera ko biza mu buzima bwe. Ubu ngize amahirwe agasubira ibihe inyuma mu gihe cya Rina, ntabwo nakora ikosa ryo kumubabaza. Kandi koko nibyo Ituze yavuze ukuri. Uretse ubwomanzi n'ubugome n'ubugwari se n'ubuhemu bukuzuye, ugize ngo hari ikindi kintu urusha Rina? Rina yari umugore w'imfura, yari umugore wubaha, umugore ucisha make, umugore wumva umugabo we, umugore ushyira hamwe. Ariko wowe nta na rimwe wigeze unyubaha. Ndavuga ukavuga. Nahisemo kutavuga mu rugo rwanjye ngo amahoro ahinde. Wa mugore wabaye umugore uba umugabo, ndemera mba inganzwa y'urugo. Nta kintu n'iki na kimwe njya nkora ngo ucyumve. Ibintu byose ngendera ku mategeko yawe. Ariko kuri iyi nshuro oya, oya, wa mugore we oya. Maya ati ndumva uri mu mwanya wo kuruhura umutima disi we. Urumva uruhutse? Ariko disi wari unaniwe. Uzi ko wari wikoreye umutwaro ukuremereye. Yo. Disi wanyuze muri byinshi. Ubwo ibi bintu byose ubibitse iyi myaka yose. Nase basi wigeze unkunda? Ubu ugiye kumbwira ko utigeze, twabanye utanankunda. Arata ibyo byivugire. Maya, iyo ntaza kuba ntagukunda, ntabwo nari kukwemera ngo ndeke umugore utuje nk'uriya ugire umugore. Ariko nasanze naribeshye. Burya gukunda umuntu nangwa se gukundwa n'umuntu ntabwo bihagije kugira ngo akubere umugore nangwa se ngo umubere umugabo. Ubu nibwo ndimo ndabibona neza. Ese ni uko bigenda? Kuba ukunda umuntu ntabwo biba bihagije, bisaba ibintu byinshi pe. Ubu nibwo najya nabibona. Hari abantu bibwira ko urugo ari paradise, ariko burya urugo ni ishuri ritarangira, ni ishuri bisaba guhora wiga, ni ishuri usibiramo inshuro nawe ubwawe utamenya. Ubana n'umuntu mwateretanaga, Ngo "You and me forever", ukumva nta wundi wifuza mu buzima bwawe, ariko umenya ko wagize amahitamo mabi iyo wa muntu umugejeje mu rugo. Ntabwo gukunda umuntu biba bihagije, ahubwo icyo ari cyo niyo uwo ari we, ibyo bishobora kukwereka niba waragize amahitamo mazima nangwa se mabi. Burya umuntu iyo ari mu rukundo aba yumva ari mu isi ye wenyine, aba yumva ari mu isi iryoshye kurusha kandi itandukanye n'izindi si zose yigeze yamenya. Ariko iyo amaze kumenya ko rwa rukundo yari arimo rwari ikinyoma, nangwa se yibeshye ku wo yakundaga nangwa se ku wo akunda, ababara kurushaho. Maya, guhura nawe niryo kosa nakoze mu buzima. Ndicuza kukumenya pe, ndicuza kukubera umugabo. Njya nicara nkifuza ko Rina yakabaye akiriho, ariko ntabwo byakunda. Njya nicara nanjye ubwanjye nkigaya. Narekuye umugore wuje urukundo, ubumuntu, kandi uca bugufi wihangana, wa wundi wakwemera kunyura mu buribwe bwose ariko akarwanirira icyo akunda n'icyo ashaka. Ariko wowe ntabwo ushobotse pe. Ndifuza iyo ntaza guhura nawe. Yego, ntabwo nicuza kukumenya ku rwego ruri hejuru, kuko wambyariye umukobwa nkunda pe, wambyariye umwana mwiza. Icyo nshima Imana ni uko atigeze azana ubugome n'umutima nk'uwa nyina. Maya, tugize ngo iki ari? Maya ahera akarakara agatangira gutungana na Anne, nawe avuga ati: "Nanjye ndicuza kukumenya, ndicuza kuba naragukunze, ndicuza kuba naraguhisemo. Iyo ntaza kuguhitamo ntabwo nakabaye narabonaboneye ahangaha. N'ubundi umuryango we ntiwigeze unkunda, nta kintu n'iki na kimwe nigeze nkora ngo ugishime. Iteka mu mutwe wawe hahoramo Rina, tukaryama nijoro najya kumva nkumva nijoro iri guhamagara Rina. Wowe uri njye wabyihanganira? Ahari ntabwo wigeze unkunda." Buri gihe mu mutwe wawe hahoragamo Rina, ariko ukambeshya ngo urankunda. Urwo rukundo ntarwo nigeze mbona. Arati: "Maya, nibyo koko, nkimara guhura na Rina urukundo nari ngufitiye rwaragabanutse, kandi remember ntabwo wari uri muri iki gihugu. Rina akiza mu buzima bwanjye yanyibagije abakobwa bose twahuye. Ndamukunda pe. Uzi impamvu nahisemo wowe aho guhitamo Rina? Nanze gutatira igihango n'isezerano nari naraguhaye, ariko umutima wanjye wose wakundaga Rina. Uzi ikintu nicuza? Namutotezaga ngira ngo anyange, ngira ngo ave mu buzima bwanjye, ariko nanone ntakomeje kuko naramukundaga. Byose nabikoraga ngira ngo nkunezeze, nkabikora ngira ngo ave mu buzima bwanjye, ngira ngo wenda azagenda azabaho neza, azabona undi mugabo umukwiye utari njyewe ikigwari, azabona undi mugabo uzamuha urukundo. Ariko nanone nabikoraga mfite ubwoba bwo kumutakaza. Gusa nyine still byarangiye mutakaje, ntabwo nigeze mugumana." "Namubabazaga nanjye nisize, namurizaga nanjye ubwanjye niretse, ariko sinari mfite uburyo nabimubwiramo kuko we yankundaga, ntiyigeze ashaka kundekura. Sorry Romaya, mbabarira, wihangana n'umwana wanjye muhe icyo ashaka." Ntabwo nigeze mubera umubyeyi koko, ndi umubyeyi gito. Aratsinda no kunyita ikigwari. Maya, nkeneye gukosora amakosa yose nakoze ahahise. Tuve aho ngaho twigire kuri Latina ndetse na Tania. Tania aba ari kurira amarira ari yose. Latina atari ko surarira kugeza rya genda byumva pe. Evani ararakaye, ntabwo muri we atuje, yashatse umutuzo no kuva na kera yarawubuze. Nta na rimwe yigeze agira ibyishimo mu buzima bwe. Uzi ko ntarabona ituze aseka bya nyabyo, agerageza kumwenyura ntajya aseka. Uburyo aseka neza se cyaza Imana ibi bizaguruka ikabyimba amababa. Njyewe nseka nka Ituze ntajya mpora nseka pe, ariko we ntaseka. Tania ati se yaseka ate? Yaseka ate umutima we wuje agahinda? Yaseka ate umutima wuje umubabaro? Urumva izo mbaraga yazibona? Wowe uri wese waseka? Wowe uri wese izo mbaraga wazibona? Evan yanyuze mu buribwe, yanyuze muri byinshi, yarabonabonye, yaratotejwe, yaranzwe, none n'aho akuriye ibibazo bikomeje kugenda bimusatira ari byinshi. Ari guhura n'uburibwe nawe ubwo atatekerezaga ko azahura nabwo. Aho ari kumenya ko atavukana nanjye kuri mama, niryo kosa ryabayeho mu buzima. Gusa ntacyo dufite twabikoraho. Ati ntawe uzi ikintu kiri kumbabaza, musaza wanjye ntakinkunda, ntakinyitayeho. Uzi uburyo yansohoye kwa muganga? Ati na Titania, ariko Eva ntiwamwumva, watuje akanwa kawe umubwira ko utamukunda. Ikindi ntago azi impamvu yabiguteye, kandi koko wari unakomeje. Rero nyine arakubona nk'umwanzi we, kuko arabona ko ibibazo bimusumiriye. Icya mbere girlfriend wiwe ararembye, uwo yakita nyina nangwa se uwo yita mama we ararembye. Nose ubwo urumva we yorohewe, urumva atuje, afite uburibwe nawe ubwiwe atazi uburyo ashobora kuburenga. Rero ntabwo ukwiye kumurakarira, ukwiye kumujya kure, ahubwo mube hafi. Tania ati Latina, kuri iyi nshuro ntabwo Evan yankundira, ntabwo yanyemerera ko muba hafi, ntiyatuma muba hafi. Ndabizi neza yarandakariye, kandi afite n'ishingiro pe, kuko ibyo nakoze nari nkomeje, ntabwo nari ndi mu mikino. Latina Titania, reka twizere ko basi at the end musaza wawe azakumva, basi akumva impamvu wabikoze. Tuve kuri aba ngaba bombi babiri tugaruke kuri Maya. Aba ari hanze, ari muri garden, afite ikirahure cya juice, arimo agenda anywaho gake gake, ari nako agenda yibuka amwe mu magambo Ali yamubwiye. Uko abyibuka umujinya n'agahinda bikaba byose. Kubera umujinya afata cya kirahure cyari kirimo juice akagikubita hasi kigahera kukimeneka. Mu mutima akavuga ati Ali, uko iki kirahure kimenetse nawe niko ugiye kumeneka nkacyo. Ikirahure iyo kimenetse ibyacyo biba birangiye, ntawagiterateranya ngo cyongere kibe ikirahure. Ngiye kugukurikiza Lena, n'ubundi ntiwigeze unkunda, Nta gaciro wigeze umpa. Nabibonye, ntago mpanganye n'abari hanze y'urugo rwanjye gusa, ahubwo n'uri mu nzu imbere nawe turahanganye. Ndacyari moto Ali, sinzabura umugabo. Ndaje nkwereke aho kugira ngo unsuzuguze uriya mwana wabyaranye na Rina. Urakurikira Rina tu. Inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha. Ese uyu mupangu wa Maya waba ari uwa nyawo, nangwa byose biri kubiterwa n'uburakari n'umujinya? Ese ahazabigeraho? Byose twibaza rero mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Warahemutse, yewe nitwa Atete. Inkuru ni yandika kandi ni nanjye uyibagezaho.